Dori kubwira ibintu kagira ngo birasohore jo ugategereza ugategereza maze nawe ukarambirwa aho kugira ngo bisohore ahubwo ukarushaho kuremba ubwo Satani akaguca intege maze nawe ugahabuka ariko umusirikari kugira ngo yemerwe bamucisha ku ikosi igisivire kikamuvamo urya ibigeragezo ni ikosi ry'Imana icisha ku bantu bayo abwikangwana biracitse oya hoya na nyuma ya zeri irakora na nyuma ya zeri irakora umuntu wakicayeho igahanagura amarira kuba yarize igashyira hejuru abicisha bugufi gutinda kw'amasezerano niko kurama kwawe humura n'ukuri ibyo yavuganye nawe izabisohoza kandi mu gihe cyayo keretse nuva mu masezerano ari na mpamvu binaniwe n'isaha itarangira ibikubaho byose irabizi humuriza gutabara suko yabinaniwe n'isaha itarangira ibikubaho byose irabizi humuriza gutabara intambara uhora urwana suko inaniwe kugutabara ibikubaho byose irabizi humuriza gutabara suko yabinaniwe n'isaha itarangira ibikubaho byose irabizi humuriza Ibikubaho byose irabizi humuriza gutabara.